nongeye kubasomera inshuti zacu mu dukurikiranye ku Mahumbezi TV. Nizera ko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro cyiza kivuga uburyo ki ushobora kwitwara wowe n'uwo mwashakanye mu gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina, mbere yo kuyikora, ibyo mubanza gukora, ibyo mubanza kwitondera, kuko akenshi iyo imibonano mpuzabitsina yateguwe nabi inayigenda nabi, ugasanga hari kubamo amakosa menshi, kandi ugasanga icyo ni ikibazo gikomeye, kuko imibonano mpuzabitsina ni ikintu burya gikomeye hagati y'abantu bashakanye, ni cyo kintu cya mbere gifite agaciro kandi bagomba kubaha. So rero iyo bitagenze neza ni ikintu cyaje gikomeye, kandi ikibazo kiba kiri hagati mu muryango. Ni byiza rero ko umenya impamvu cyangwa se uburyo wabyitwaramo mu gihe ugiye gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo ibe yagenda neza. Ku bashyashya ndabibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byose tuzadushyiraho bijye bikugeraho neza nta kibazo. Kandi nkomeje gushimira n'abakomeza kudukurikirana inshuti zacu, kandi turabakunda cyane. Nkomeje gushimira n'abandika amakomenti yabo kugira ngo tubone ibyifuzo byabo ndetse n'ibibazo baba bafite n'ibyo bataba basobanukiwe. Nibyo bidufasha kumenya icyo mwifuza, kuko tuba dushaka kubasubiza ibibazo muba mufite ndetse no kubasobanurira ibyo muba mushaka gusobanukirwa. Rero hari n'abareba ntibakande amakomenti, gusa ndababwira ko gushyiraho komenti ni byiza cyane, kuko ikibazo ufite muri wowe cyangwa se ikintu wumva ushaka kumenya kirakemuka. Ni byiza cyane rero kandi mugakanda amashare ku butumwa ushaka gusangiza abandi inshuti zawe kuri WhatsApp, Instagram, Facebook ndetse n'ahandi hose kugira ngo mushobore kugenda neza. Uyu munsi rero ku kiganiro cyacu nabateguriye ni ibintu ushobora gukora cyangwa se ubyo ushobora kwitwara hagati yawe n'uwo mwashakanye kugira ngo mu gihe mugiye kujya gukora imibonano mpuzabitsina ibintu bishobore kugenda neza. Akenshi usanga hari bamwe bakora cya gikorwa ariko ntibakijyemo neza, bakinjiremo indani bumve ko ari ikintu cy'ingenzi hagati y'abantu bashakanye. Mugomba kumva ko kiriya kintu ari ikintu kiba gikomeye cyane, kandi ntago ugomba kugikora kuko umuntu yaguhatirije wumve ngo ntago kikurimo. Uwo gikoze kugira ngo kanaka gusa umugabo wawe cyangwa umugore wawe atakurakarira cyangwa se yumve ko umwubashye gusa, oya, nawe ugomba kubikora bikurimo. Niyo mpamvu rero mugomba kugitegura, mugategurana kugira ngo ubushake bwo kwa mwakora imibonano mpuzabitsina mwese mubuhurireho mukijyemo bimeze neza. Ikintu cya mbere nakubwira, ikintu cya mbere mugomba gukora mu gihe mugiye kujya gukora imibonano mpuzabitsina muri nko muri salo, mugiye kujya mu cyumba, ni byiza ko umuntu mwavugana kuri telefone cyangwa se ibindi bintu mwavugana kuri telefone ubu biretse. Akenshi aho ama smartphone yaziye hari usanga umuntu ari ku mbuga kuri social media ugasanga zamutwaye cyane ku buryo atarashobora no kuvugana n'umuntu respect cyangwa se avugane n'umuntu bari kumwe uwo bashakanye, yaba umugore cyangwa umugabo. Abenshi barabikora ugasanga n'umuntu we ubugaragara nk'ari busy cyane kuri social media, ntabwo ari ikintu cyiza burya. Niba ugiye gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe, wowe uri umugabo, mwereke ko umwishimiye, mwereka ko ari cyo kintu cyonyine uri gutekereza, mwereka ko ibindi byose washyize ku ruhande ari uguha agaciro, kuko burya wa mugore wawe bizamufasha kuba yashaka imibonano mpuzabitsina, kandi bizamwereka ko umwitayeho, bizamufasha cyane. Naho ubundi uvuga ati kumwereka ko uri bizi, ukamwereka ko ufite akazi kenshi, ukamwereka ko ujya ntabwo ari byiza, telefone yawe yifunge. Kandi hari n'abagabo ikindi kintu usanga bafite akazi ariko barangiriza mu rugo, asanga umugabo yatashye atarangije akazi ke mu rugo, agiye kugakomereza mu rugo iwiwe. So niba rero icyo gikorwa kigiye kuba kimibonano mpuzabitsina, ntabwo ari ngombwa kwerekana ko ufite akazi kenshi, urabukaretse uze kubishakira undi mwanya nyuma. Ushobora no kubikora umugore wawe yaryamye, ariko mu by'ukuri mwakoze imibonano mpuzabitsina neza yarangiye, nicyo kintu burya kimufasha. Ntabwo mashini yawe laptop uyifunze ubanze umwereke ko umwitayeho, ubanze umwereke ko igikorwa kimugiye gukora ucyitayeho kandi kikurimo. Ntabwo ari byiza rero kubona ko uri busy ugende ngo muhisemo mufata iminwa iki uvuye kurya, nta jambo nimwe wamubwiye, nta reaction nimwe wamweretse, mbese amarangamutima, nta kintu na kimwe wamweretse. So ni byiza rero ko ubanza ukamwereka ko umwitayeho kandi umwumva, kandi ari buhaye umwanya wawe wose muri ako kanya. So ibi bya business uhanda muri mubona umuntu ari kuvuga ngo baraguhamagaye ugiye kureba n'indi uguhamagaye, oya, telefone yawe ifunge cyangwa se unashaka kuyishyire kure ku buryo utari buriya nayumve,
kubyo niyo baguhamagara ubuze kureba abantu baguhamagaye igikoba kimuramuje bisa cyarangiye urya birafasha cyane ibyo bintu byiza cyane so nta ntukoreka umuntu mu byo kora n'abantu bisa nako ufite ibindi uhugiyemo ko uri business ibindi bintu ntago ari ikintu cyiza ikindi kintu nanone nakubwira ni ikintu cyo kuba mwajyana muri douche kujyana muri douche n'umuntu byo kora mukorana n'imana n'umuntu bitsi nabyo biba byiza cyane kuko bwa bushake bwo gushaka gukora igikorwa butangira muri douche mu gihe muri koga niho butangirira kandi niba uri umugore umugabo akaba yatashye ntago uri burebe ngo maze masaha biri mvuye muri douche maze minota 30 oya niba ko kuzi ko muri gukora imana n'umuntu bitsi n'umugabo wawe nawe subira muri douche kandi mujyane muri douche ntabwo uriba ngo ni umugabo wenyine ngo uri bujye ngo ngiye ngo ni tefresheri zanjye ngo ni ngo amaluje alevre matire oya ibyo byose uraza kubyishyira gukura cyabifite ariko mu uwo mwanya banza uheze umugabo wawe kea musubirane muri douche usubireho nawe umubiri wawe umere neza kandi hari abagabo benshi badakunda umugore wisiga mu gihe bagiye kurema urunzo bitsina abagore benshi bisiga amavuta ashobora gutera ikibazo umuntu mu gihe agukoreye kalesi hari igihe umugabo wawe agutegurira kalese idasanzwe agushyira nk'ururimi ahantu witeye amavuta kandi bishobora kumubangamira so ni byiza rero kubanza ukabuza umugabo wawe mu byo gukora imibonano mpuzabitsina ukamuzi neza ukabuzi n'icyo akunda niba mu by'ukuri koko agukorera kalese kandi uzi ububi bw'amavuta wisiga ni byiza ko utakisiga ariko niba nanone urugero wisiga amavuta meza nta kibazo atwaye ni byiza ko niba uvanye n'umugabo wawe muri douche uragenda mwese ugasiga umugabo wawe uramusiga kuva ku musatsi kugera ku birenge ahantu hose ukamusiga iyo umaze kumusiga kandi umusiga uri kumubwira amagambo meza sheri wiri ute ibintu bimeze bite urumva bimeze bite urumva si akazi ntabwo wananiwe cyane kugira ngo umenye uburyo cy'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kiri bugende kuko nakubwiye neza ko ugomba kumenya niba umugabo wawe ari ananiwe kugira ngo umenye ko umwanya imibonano mpuzabitsina iri butware cyangwa se ari bukore agakukamwe kuko abagore benshi ntago bakunda kuba bumva bageze ku ndunduro bagahazwa n'agakukamwe rero biba byiza iyo ubimenye mu gihe ukumubwira amagambo ukamubaza niba ananiwe kugira ngo umenye uburyo cy'ubuze gutwara umwanya wawe ukamenya uburyo ki ubuze kumanaje umwanya wawe ku buryo nawe uribuze kuryoherwa ibintu bikagenda neza so rero nawe iyo umaze kumusiga nawe akukora nka bya bintu nawe akagusiga umubiri wose icyo gihe ku imibiri yanyu biri gukoranaho sentiment mwa mugirana ziba zikugenda ziyongera ku buryo mu byo kurema urunzo bitsina mwese mwumva mubishaka kandi bibarimo ari ibintu byiza cyane ikindi kintu nanone nakubwira mugiye gukora imibonano mpuzabitsina ni byiza ko niba mufitanye ikibazo mugiye mu buriri mubanza gusabana imbabazi ntabwo icyo gikorwa gishobora kuba mu by'ukuri mugiye murakaranye ntabwo ari byiza none se uzumva gute ko umugabo wawe umwishimiye kandi yakubabaje kandi cyangwa se umugore wawe yakubabaje uzumva gute kumwishimiye oya ni byiza ko mubanza gusabana imbabazi ntabwo ari byiza kurara muteranye imigongo mumeze nk'abantu bataziranye kandi mwarashakanye kandi mukundana muri mwebwe so ni mwebwe rero mugushobora gukemura ikibazo cyanyu kitarajya kure kitarafata indi ntera mugakemurana kandi abagore nababwiye ko neza niba muri gukemura ikibazo mufite abana ntabwo ari byiza ko uri bufate wa mwana mw'abana banyu ngo uvugire ijwi hejuru babumve ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza burya ntabwo ari ikintu cyiza ugomba kumuvugira hasi kandi mugakemura ibintu neza kuko muba mukundanye kandi nta n'ikikuba kiba cyacitse so rero iyo umaze gusigana mukajya gukora imibonano mpuzabitsina bigenda neza cyane hari abantu benshi usanga bagiye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ugasanga nticyagenze neza bitewe n'uko mwakigiyemo nabi ugasanga umugabo ari gushinja umugore amakosa ati none uyu munsi wankoreye ibintu nabi ntago wanyoheye ntago wari woroshye nk'uko bisanzwe oya kandi mu by'ukuri biba byatewe n'uburyo ki muba mwateguranye hagati yanyu plus muba mwateguranye neza niko bishobora kugenda neza mubanza gutegura neza kugira ngo igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina kigende neza cyangwa se wa mugore ugasanga uri kureklama ngo umugabo wanjye yabikoze gutya na gutya ntabwo yanyohereje oya biba byatewe n'ukuntu mwateguranye hagati yanyu irindi kosa abantu bakunda gukora bitari ryiza ni ukurarana umwana mukuru burya umwana muramurarana kugeza ku mezi atandatu amezi atandatu yarangiye ni byiza ko mutongera kurarana umwana ku buriri mumumenyereza kurara wenyine kuko burya wa mwana w'imyaka ibiri cyangwa se umwaka umwe n'igice cyangwa imyaka itatu ntago ni wa mwana uba utangiye kumenya ubwenge ni wa mwana uba utangiye kubona ibintu mukora
ntago ari byiza rero kuba mwavuga ati umwana muracyararanye ku buriri kandi afite iyo myaka hari abantu benshi usanga babikora kuko ati ngo tuba twumva umwana wacu tugomba kumenya uko ameze tukamenya niba ko umwana wawe afite iyo myaka arangije amezi atandatu ni byiza karara wenyine uri umuntu w'umugore yegura byuka nijoro ukajya kureba ko umwana wawe ameze neza kuko ni inshingano zawe kumenya uko umwana ameze ariko ntabwo biza ko umwana wawe murarana niba by'ukuri umwana afite imyaka itatu niho uzasanga ari kuvuga ati nabonye papa na mama bimeze gutya na gutya mushobora kubikora mwebwe muzi ko umwana yasinziriye ariko mu by'ukuri atasinziriye ni byiza rero ko biba byiza iyo muraye mwenyine kurera umwana burya nabyo ntabwo ari ikintu cyiza cyane mu gihe mujye gukora imibonano bitsina ikindi kintu nanone rero mugomba kubanza kwitaho ni ikintu cyo kuba mwaganira kugirana ibiganiro hagati yanyu ibiganiro ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gituma umuntu yiyumva mu ndi ni ikintu gituma umuntu yumva ashatse imibonano mpuzabitsina bitewe n'ibyo muri kuganiraho ntabwo muganira ibintu bibi ntabwo ubwira umugabo ati se umugabo wanjye bimeze gutya na gutya twaburaye twabuze icyo duteka byagenze gutya cyangwa kugira ngo tukibone ngo umuntu yaje kwishyuza amafaranga ngo hari umuntu wakuntumye wo gutya gutya oya ibyo si byo biganiro muganira mbere ko mukora imibonano mpuzabitsina ibyo biba bifite umwanya wabyo uwo ntabwo ari umwanya w'ibyo ngibyo ahubwo urabanza umubwire ibintu byiza bijyanye n'uwo mwanya mugiye kujyamo ntabwo ari byiza kuhita ubwiye ukabwira umugabo wawe ngo byagenze gutya na gutya ngo bimeze gutya na oya mubwira amagambo meza muganire ku bintu byiza muzanye uburyo kimwiriwe ati se sheri mu kazi biragenda wiriwe ute wabibonye ute ntabwo unaniwe cyane ndetse n'umugabo nawe akakubaza mu rugo ukuntu biriwe abana ibintu byose ukuntu bimeze amagambo meza kandi ukamubwira ko umukunda ukamubwira ko umwishimira uburyo cyo gukora imibonano mpuzabitsina ukamubwira ubushize ibyo byari bimeze ukamubwira amagambo meza ari butume ubushake bwiyongera naho ubundi byo kuvuga ngo umubwira ibintu bibi ntabwo ari byiza kuko nta bushake azashaka ko ubundi icyo ubwiye umuntu nicyo atekerezaho so rero ugomba kumubwira ibintu byiza kuko aribyo ari butekerezeho bigatuma ubushake bwe bwiyongera ntabwo rero ari ikintu cyiza kuvuga ngo wamubwira amagambo mabi mugomba kumenya uburyo ki muri bwitware mbere yuko umuntu akora imibonano mpuzabitsina kuko kiriya ni ikintu gikomeye cyane imibonano mpuzabitsina yagenze nabi ibintu byose biba byagenze nabi mugomba kuyikora rero mwese muri mudu ntabwo ari umuntu umwe ugomba guhatiriza undi ati ngwino ngende kuko mwashaka imibonano mpuzabitsina ngo tuyikore oya niba wayishatse mbere birashoboka cyane ntabwo mwishakira rimwe ariko ugomba gukora ibishoboka byose ku buryo n'undi utayishatse umwinjiza muri mudu nawe akinjira muri mudu yo kuba yashaka imibonano mpuzabitsina nanone kugendera rimwe mu buriri kugendera rimwe mu gitanda ni ibintu byiza cyane niba umugore wawe agishaka kuryama we hari ibindi bintu kiri gukora mu by'ukuri niba uzi ko uri bushake imibonano mpuzabitsina mu gihe mugeze mu buriri ntabwo ari byiza gufata umugore wawe ngo wumve ngo genda ndaza kugusangayo ukagenda ukamukangura oya icyo gihe umugore aba ari mu by'ibitotsi aba afite ibitotsi byinshi cyane rero biba byiza iyo ufashe umugore wawe mukabanza mukajyana niba ufite akazi uragakora nyuma umanze mujyane mu buriri mwereke ko mwitayeho mwereke icyo gikorwa ari icyari mwembi mwereke ko muri kumwe mwereke ko ibindi byose washyize ku ruhande uwo mwanya ari uwiwe nabyo biratuma yumva agukunze cyane nawe hahandi uzagenda umugore amaze isaha imwe aryamye amasaha abiri umukozeho uramukanguye ngo ushire ibyuka mukore imibonano mpuzabitsina icyo gihe ntabwo uzagenda neza nawe uri kubyumva ntabwo byagenda neza kuko ntabwo ari umuntu yari arimo yari ari kurota cyangwa se afite n'itiro gutyo nyine biba byiza rero iyo muri mudu imwe mwese mukajya muri dushe mufite fesheri ku mubiri mwumva mumeze neza mwese naho ibintu bishobora kugenda neza umugore ashobora no kugira ikibazo kuko ati se meze gutya na gutya rero mfite kompuregisi y'ukuntu ndi buguhe karese y'ukuntu turi buryane imwe kuko hari ingemu z'igihe nsinziriye abagabo rero bakora ibyo bintu mwumve ko mubangamira abagore cyane murababangamira kuko ni byiza cyane kuba wafata umuntu muri mu buryo bumwe muri mudu imwe mubyumva kimwe abakaba rero mukorera imibonano mpuzabitsina apana kuvuga ngo wa muntu ngo wari uri ahandi hantu mukuyeyo kuko wumva uyishaka uramukanguye ntabwo ari ikintu cyiza